Tugiye kuri ya magambo yacu y'ubwenge. Muri iyi si harimo ibintu byinshi kandi bitandukanye, ariko hakaba harimo n'ibintu bigenda binaniza abantu. Muri iyi si harimo kubeshya abantu, muri iyi si harimo guhemukirana, ariko nagiraga ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo ntugacike intege, never give up. Mu buzima bwa buri munsi dukora ibintu bitandukanye, bimwe bikanga ibindi bigakunda, ariko nibyanga wicika intege, kuko abahanga bageze ku bintu bikomeye ntabwo bigeze bacika intege. Biradusaba gukora kimwe cyakwanga tugakora ikindi, ntiducike intege. Banditsi bakomeye banditse ko abantu bose bagiye bashyika ku ntego zabo batigeze bacika intege. Niyo mpamvu natwe mu buzima ntabwo tugomba gucika intege, tugomba gukomeza tugakora ibyo dukora kandi tukihangana. Mu buzima ugomba kugira impano yo kwihangana, kuko niwihangana ntuzacika intege, uzashyiramo imbaraga mu byo ukora byose kugira ngo uzashyike ku ntego zawe. Abantu bakize kuri iyi si bagashyika ku bintu bikomeye, bagashyika ku igeno ryabo, ntibigeze bashika intege. Nshuti yanjye, ndagusaba kugira ngo udacika intege, never give up, kuko mu buzima biradusaba ko tudacika intege. Biradusaba ko tudacika intege, tukagerageza kimwe, ikindi cyakwanga tugakora, ikindi cyakwanga tugakora, ikindi cyakwanga tugakora, mpaka tukagera ku ntego zacu, kuko buri muntu wese ku isi afite igeno Imana yamugeneye. Ariko niwicara hamwe ntukore, ntabwo uzashyika ku byo Imana yakugeneye. Biradusaba kugerageza tugakora kugira ngo tugere aho Imana yaduteguriye, tugere aho Imana yaduteguriye tugomba kujya. Ariko twabifashijemo n'iki? No gukora cyane no kudacika intege. Nimba wumva ibi bintu bigufashije, andika 10 ku 10. Uwo mwabanaga ni Sibo, Sibo, Sibo. Kora subscribe, comment and share, dukomeze kubana mu biganiro byacu.